Turanezerewe, twishimiye kuramya Imana no kuyihimbaza muri uyu mwanya. Hashize iminsi myinshi tudataramana, ariko twafashe umwanya tumanuka mu karere ka Nyagatare, tubana n'abaramyi ndetse n'ubwoko bw'Imana. Ariko si bo gusa bazumva ibi, cyangwa se si bo gusa turi kumwe, turi kumwe n'isi yose. Mukomeze gukora subscribe kuri Odd Music Studio. Hano turimo kuramiriza Imana ndetse tunayihimbaza. Iki cyumweru cyose tugiye kubana turimo kuramya Imana. Ni umunezero w'Imana ndetse ni byiza guhimbaza Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo igihe kirageze, ngo ndetse kirasohoye, ngo ubwo abasenga ngo bakwiye gusenga Data mu kuri no mu mwuka. Turishimye rero, reka dufatanye kuramya Imana. Ndashimira umucuranzi kubana nanjye iki cyumweru cyose tugiye kubana. Uyu ni umunsi wa mbere duhimbaza Imana, tuzakomeza tubana mu bihe bitandukanye. Haleluya! Data, tuguhaye icyubahiro, ushimwe. Ni wowe wo kuvugwa ibigwi, ni wowe uri hejuru y'ibintu byose. Haleluya! Nta bya none, nta bizaza byazananya na Yesu. Nta bya none, nta bizaza byazananya nawe. Nta bya none, nta bizaza byazananya na Yesu. Nakubaho, nta n'urupfu, nta n'abadayimoni, oh, nta bya none, nta bizaza byazadutandukanya nawe. Nta bya none, nta bizaza byazananya na Yesu. Kristo yaravuze ngo intama zanjye ndazizi, ngo nazo zikamenya, ngo nta muntu n'umwe wabasha kuzivuvunura mu kiganza cye, ngo kubera yuko Data wazimuhaye ashoboye byose. Niyo mpamvu tunezerewe turirimba aya magambo. Shimwa Mwana. Oh. Nabonye umukunzi mwiza, yaranguze ntamuzi, yafatishije umugozi, ari rwo rukundo rwe. Izo ngoyi ze zanteye kubimbata ye rwose, ngenduwe nawe ruwanjye kugeza iteka ryose. Nabonye umukunzi mwiza, yaranguze sinari muzi, yafatishije umugozi, ari rwo rukundo rwe. Izo ngoyi ze zanteye kubimbata ye rwose, njyewe nduwe nawe nuwanjye kugeza iteka ryose. Yenduwe nawe nuwanjye, haleluya, kugeza iteka ryose. Shimwa Mwami, tuguhaye icyubahiro, ushimwe. O niwe nyir'imbabazi yamfatishije umugozi, arirwo urukundo rwe. Izo ngoyi zezaniye kuba imbata yiwe rwose, ngenduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose. Mukomeze gushima Imana aho muri, munezerwe cyane, turimo gutaramana. Reka tuvuge ngo ntabwo badufite na gato, ntabwo bafite habe na gato. Yesu mbereye maso, ntabwo bafite habe na gato. Yesu mbereye maso, ndakomeye ndashikamye, byiringiro byanjye biri muri we. Icyo yavuze niyivuguruza, yavuze ko azandinda amanywa nijoro. Ndakomeye ndashikamye, ibyiringiro byanjye biri muri we. Icyo yavuze niyivuguruza, yavuze ko azandinda amanywa nijoro. Umwanzi wanjye ahoranera, nkateshuka inzira yawe, nagambirira gukora ibyiza, ibibi bikanza imbere. Umwanzi wanjye ahoranera, nkateshuka inzira zawe, nagambirira gukora ibyiza, ibibi ikaza imbere. Namenye ko ngoswe n'igico, n'ingabo nyinshi zikomeye, ntabwo bafite habe na gato. Yesu ambereye maso, ntabwo bafite habe na gato. Yesu ambereye maso. Twishimiye kuramya Imana no kuyihimbaza. Mwibuke ijambo ry'Imana, Imana yabwiye Yohana irimo kumwishurira ubutumwa bwe, iramubwira, arangije aravuga ngo nuko ngo mbonye ng'intebe, ngo nuyicayeho, ngo izengurutswe n'ibizima, ngo ndetse n'abamarayika. Imana irangije ibaza Yohana irimo kumwishurira, amubwira ngo bariya ngo urabazi? Arangije aravuga ngo ntago mbazi. Imana amubwira ngo bariya ngo niba abandi bamesha ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana, ngabo ntibazongera kugira inyota ukundi, ngo nta no kurira. Niyo mpamvu twishimiye kuzaba mu gihugu cyo mu ijuru. Haleluya. Hariho igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mu ijuru, ati nimuze bana banjye, bazaduhanagure amarira twaririye muri iyi si mbi. Hariho igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mu ijuru, ati: "Nimuze bana banjye." Azaduhanagure amarira twaririye muri iyi si mbi. Hariho igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mu ijuru, ati: "Nimuze bana banjye." Bazaduhanagure amarira twaririye muri iyi si mbi. Nishimiye kuzakubona Yesu, ubwo uzaba ugarutse kunjyana, ubwo uzaba ugeze ku bicu, nanjye mpite gusanganira. Nishimiye gusa kubona Data, oh, ubwo uzaba ugarutse kunjyana, ubwo uzaba ugeze ku bicu, nanjye mpite usanganira. Tuzibagirwa imibabaro yose, tuzibera mu munezero. Mbega ukuntu bizaba ari byiza, oh. Tuzibanira n'Umucunguzi, tuzibera mu munezero. Mbega ukuntu bizaba bimeze! Tuzibagirwa imibabaro yose, tuzibera mu munezero. Mbega ukuntu bizaba ari byiza! Tuzibanira n'Umucunguzi, tuzibera mu munezero. Mbega ukuntu bizaba bimeze! Haleluya! Twishimiye kuzakubona Yesu, ubwo uzaba ugarutse kutujyana, ubwo uzaba ugeze ku bicu, nanjye mpite gusanganira. Imana ihe umugisha uyu mucuranzi, tumva ndimo gufashwa cyane. Dukomeze kubana turamya Imana, tuyihimbaza, turirimbane gutya: Anyemeza ko ndi umunyabyaha, ngo nize negera wari ku gicaniro, ngo mbabarirwe, ndirimba indirimbo z'urukundo. Anyemeza, oh, ko ndi umunyabyaha, ngo nize negera aho ari ku gicaniro, ngo mbabarirwe, ndirimba indirimbo z'urukundo. Atwemeza, oh, ko turi abanyabyaha, ngo tuze. Twegere ahari ku gicaniro ngo mbabarirwe, ndirimba indirimbo z'urukundo. Yewe mutima wanjye, karame, reka nkwibarize. Yego, ese nawe uramukunda cyane? Wabasha kuba yego? Yewe mutima wanjye, karame, reka nkwibarize. Yego, ese nawe uramukunda cyane? Wabasha kubihamya? Yego, umva, ngaho ririmba, utere hejuru. Woo! Kandi uririmbe izamaza zamuka. Ngaho ririmba, utere hejuru, kandi uririmbe izamaza zamuka. Imana ibahe umugisha, dukomeze gufatanya kunezerwa muri iki cyumweru cyose.